twinjiye mu ikipe ya APR Football Club ariko nkuko Regan yari yansabye uburenganzira bwo kwetroduza bwana Rugango Axel reka mbuguhe ariko mbere ko buretse gatoya bwana Fabien mbere ko wetroduza Rugango reka tubanze twibutse abantu amakuru ya transfer twavuze muri APR mu minsi ishize kugira ngo be urukurikirane obita Rugaju yaravuze ngo hari umuntu wo muri APR wampamagaye tuvugana isaha n'igice mu kintu mwaganiriye yakubwiye ko APR Football Club hari abakinnyi izazana baturutse hanze y'u Rwanda mugira n'igihe umubaza niba nta nta munyamahanga bakinaga mu Rwanda bakundamo aravuga ati urarusha bose uramuzi umusubiza ko umuzi ari mediateur wa Kiyovu Sport picu iyo yari telefone ya mbere telefone ya kabiri yarakubwiye ngo amatike y'indege bayohererejwe twabivuze ejo ku isanga tugiye kwamuza ati amatike y'indege bayohererejwe bagiye gutangira gusesekara inyarugenge bivuga ngo source ya muri APR turayikunze kuko yakubwije ukuri ariko yanga kukubwira amazina kandi kuwohereje invitation zo gutumira abakinnyi kuza mu Rwanda n'amatike y'indege uwanditse izo invitation n'umukono we niwe wahamagaye Regan niwe wamuhaye amakuru ntabwo hari aho atatugereye twifuzaga nk'abanyamakuru kuko dukunda twebwe ibifunguye ariko twagera tubwira abanyarwanda ko twari tubirimo 96% kwijana ngo niba aya mazina ntabangaririmo ejo abantu barayumvishe kuri bagenzi bacu nta nibangaririmo kuri Fine FM exam karenzi ya breakinga muri media kwakora inkuru ukayigeza hagati undakayinjiramo kurushaho akayanshena kanayinjiramo kurushaho akanayikora neza akayisoza si igitangaza so turaza gukotinga rero amwe mu mazina yavuze munsi wejo yabakenya amazi kuza hano mu Rwanda ntacyo bitwaye and then turaza gufata umwanya wo kugerageza gusesengura abo bakinnyi ariko hagata ntibikuraho ko Rugangura CIO nk'ukuri ubutasi hano mu bijyanye n'ama equipe chief intelligence officer ni chief CIS CIO igwe igwe kuko ari ubikuriye igwe nje navuze ni ireke zishingano zisubiza kwa Rugango kuko yari yanyasayininze ibintu byo muri APR byandemereye cyane ndavuga nti niba hari umuntu wabishobora niyongera byisubiranire arwane nabyo njye nzajya mbigenda iruhande gake gake ngira ibyo mwunganira nanjye ntabwo najya kure so tugiye gufatanya Fabie banza umenemo ibyo bintu abantu bumve ko Rugango aragiye kunyagiza icyo bita amakuru hano menamo banza umenemo arema ni nkuba inkuba zirakubise rwanda ari kino fatira na yo ni mwe muri kisa fema bavuga ngo sport bavuga ngo ijwi rye iki kintu muhe Rugangura umwanya nga Rugangura kamera bazimutu kamera Rugangura rero fata Rugangura umuzumingo ubundi dore buryo tugiye gukora ibi gana Rugangura tugiye gukora ins and outs abinjira muri APR niba abantu bakeneye kumva nabagiye gusohoka no kureba impact bazagira ku ikipe ya APR turabijyana nuko ari bitatu ibintu rero byo abinjira mu kanya Regan arabuze ko ari abavandimwe bagiye batangaza amazina ngira ngo Regan wabanze ko tubwira wenda abamaze kugeramo yes Lorenzo reka cyangwa na Lorenzo reka bisa akaba ari njye uyavuga mu bakinnyi batangajwe jo kuri invitation zagaragajwe zahishuwe na Samuel Karenzi akaba rero ari abakinnyi batatu abavuzwe ku munsi wejo ko bamaze kwerezwa invitation narazerekanye bivuze ngo ni ibintu bya nyabyo ntabwo ari bya bintu ntabwo ari papira ntabwo ari papira no
abakinnyi rero batatu mu kinyo wa mbere ni Tadeo Luanga akabari mediateri w'umu w'umugande akabari ari umugabo yaherukaga muri equipe ya Arta Aisarta Sorario mu gihugu cya Djibouti yakinaraga na ba Alexandre Song Bilong uyinguye rero akabari mediateri hagati mu kibuga wa kabiri mu buryo bwatunguye abantu cyane batunguye no kubona ari umunyezamu burya byaratunguranye kubera ko mu Rwanda ntabwo bisanzwe ko amakipe agora abazamu buhanze sirita amakipe akomeye ubundi wa rumwanya w'abanyarwanda yeah. abazamu n'abadefanseri ariko uyu muzamu aturutse mu gihugu cya Congo Brazzaville Congo Brazzaville yitwa Pavela Nzila bwa kakano kangasome neza ntabwo ari nzira by'inzira niba ari nanada nazavuga Nzila yitwa Pavela Nzila akora umunyezamu rero wo muri Congo Brazzaville akaba ari umugabo nawe usanzwe ari umuzamu mwiza ukomeye undi rero wa gatatu numudefenseur ukomeye cyane akaba yitwa Ngweni Ndasi Kadianga Dennis akaba rero akomoka mu gihugu cya Cameroon yakinye amakipe meza ndetse arimo na za Koto Sport Galois amakipe meza ndetse yamaze gusezera muri equipe yakiniraga yo mu gihugu cya Nigeria bita Rivers United equipe ko Pavel Nzila afite imyaka 28 y'amavuko akinira ikipe ya Republika akinira ikipe ya Congo Brazzaville ni na kapiteni w'ikipe yabaye kapiteni w'ikipe yabaye ashaka yego akaba yambara nimero 26 mu mugongo ubundi asanzwe akinira ikipe ya AS Toho Autozone ni ikipe ya mbere ikomeye hari mu gihugu cya Congo Brazzaville kina Champions League akaba hamagarwa kuva muri 2017 ikipe y'igihugu afite metero 1.85 shot comments kuri we uyu muzamu logique kwa Perisa n'umuzamu w'umunyamahanga ni yingiyi ikita rusange cy'abakinnyi bose bamaze kumva APR iri kugura yaba umuzamu yaba nimero 5 ndetse yaba na nimero 6 Tadeo Luanga abakinnyi APR iri kugura nabo baza kuvuga uyu munsi telefone yampamagaye imbwira ko ari abakinnyi bakina muri zone zisatira barutayizamo igitekerezo ni kimwe irinye hagati mu kibuga no kwa uvuye ku muzamu abari hagati nimero 5 bari hagati 6 bari hagati 9 bari hagati 10 bari hagati abo bakinnyi babita urutsi rw'umugongo rw'ikipe APR irashaka gukora icyo bita backbone y'abanyamahanga corona vertebral y'abanyamahanga donc abakinnyi bahagarara hagati baba ari abanyamahanga wenda mu Pavel uyu muzamu yabonye corap ya mbere muri equipe nationale ayihawe na Claude Leroy icyo giye mwibuka ya equipe yateye amavubi impaga cyagiye 2014 igikombe cy'Afrika Kongo yagiye micyo giye baduteye impaga kubera ibintu bya Dadi Birori uyu muzamu yari afite imyaka 19 icyo gihe wabibara nawe nafite 28 ubu mu myaka 9 ishize ngo yari afite imyaka 19 right uyu mukinnyi akaba kuva icyo gihe yarahamagaye yarari muri squad yagiye gukina igikombe cya Afrika bari kumwe na Claude Leroy icyo gihe akaba ari umuzamu umusimbura 2014 ubu yamaze kumuzamu wa mbere yicaza abazamu bakina hanze muri Congo Brazzaville donc equipe yabo nationale ihamagara abazamu bavuye hanze ariko nabo arabicaza uyu muzamu akaba amaze imyaka 9 mu equipe y'igihugu akaba muri iyo myaka 9 amaze itandatu muri yo ayimaze ari umuzamu wa mbere ugenderwaho wa Congo Brazzaville kapiteni w'ikipe ya Shein kapiteni w'ikipe ya Shein hanyuma kugira ngo mbuke ari umuzamu utoroshye akaba icyo gihe muri icyo gikombe cya Afrika nubwo yari umusimbura banaviremo matsinda ko bari mu itsinda rimwe ndabyibuka na Libya na Ghana ndetse n'igihugu cya Ethiopia Ethiopia na Ghana zirabatsinda banganya n'igihugu cya Libya bavamo afite nota rimwe nta gushidikanya ko umuzamu ugize iyo consistency gana gutyo umaze iyo myaka afata ku ikipe y'igihugu nka Congo imano ye Claude Leroy yabonye kimwe utagifite imyaka 19 ni umuzamu uri talented akabiyindesho ye abazi Cristiano Ronaldo kuri areshya nuko muzamu areshya kuko Ronaldo musumba santimetero imwe burya mujya kureshya Ronaldo afite rimwe na 86 afite rimwe na 85 so fata Ronaldo kumuza areshya ni kumuzamu APR none uyu mudefenseur none yitwa Ngweni Ndasi Kadianga akinira ikipe ya Rivers United yo mu gihugu cya Nigeria murayibuka ikina na Rayon Sport uyu mugabo nabonye namaze kubona kuri social media ze yamaze gusezera muri ikipe yamaze kwandikira ubutumwa bwo abasezeye agiye kwerekeza mu ikipe ni APR Football Club ariko kwizigira mbega umudefenseur mbega myugariro
Yo ba defense bare donc taille ni ya Virgil van Dijk babagabo bare bare bimbaraga bamatako binza se nko rigana kunda kubivuga barebare numugabo mu byukuri numurinzi nyine like yereza cyiza baravuga ngo bakunda kubita mu kiratini ngo ni colosseum ni nkikezi yeriko nyine ni rwaro kutawa kubakira undi mu defense rusanzwe ari wese ariko umufite ari nyuma ni Saliba ni Virgil van Dijk ni Sergio Ramos ni ba Ruben Dias ni ba Ruben Dias n'abafite seri abongereza babita robust defender abenshi bajya bakunze kuvuga yuko ari abakomanda nyine bakunze ngo ari abakomanda nyine bakomanda defense donc ikikwereka ko ari mu defense ni mwiza usibye n'igihagararo kiza afite nawe ni muremure 1.45 akaba ari umuntu ugeze mu myaka myiza yo kudefanda nyine muri ya hejuru y'imyaka 2025 afite nago yari yuzuza yavutse muri no afite imyaka 32 yavutse tariki 15 harundi ari Kameruni bajya kwitiranwa abatandukanye ku izina rimwe niwe Wikipedia yakunze kwerekana ukurikirane neza rero oya uyitwa Ngweni Ndasi Kadiyang ni umudefense APR FC fite so muri rivers ni we yavutse muri 19 ndari mwe uyu ngu so zizi hari zivuga 2029 ni muri transfer market za wikoze muri transfer market ariko hano ngira ngo iyi ni transfer market right Wikipedia ngira ngo ni rwavuga ko afite imyaka 29 ariko ni igaragaza ko afite 32 ni imyaka ibyo ari byo byose n'uyu uyu mu defense icyo kumushima gikomeye ni iki ngiki donc ikintu cyahabana icyizere kandi mu defense rukomeye iyi sezishize yahamagaye mu ikipe y'igihugu 2015 ya Cameroon iyi sezishize rero yatowe mu defense mwiza w'umunyamahanga ukina muri championnat ya Nigeria wow ni mu Cameroon yatowe mu defense mwiza ukina muri championnat ya Nigeria akaba ari muri equipe ya Rivers yakinye amatsinda ya Confederation aho bari kumwe n'ikipe ya Young Africans mu itsinda ryatsinda Yanga yo bayijya gusohoka ijya no kugera kuri finale bari kumwe mu itsinda urumva kandi agiye mu matsinda ya Confederation atura mu defense mwiza umunyamahanga ukina muri Nigeria ikindi Nigeria ni igihugu cyuzuye impano kujya gufata umukinnyi mu ikipe nka Rivers ikomeye w'umunyamahanga bakamutereka muri defense yabo nuko ari cyo bambonyemo bidashidikanwaho numukinnyi kuri palmarès y'uyu mukinnyi ikikwereka ko ari umukinnyi ukomeye cyane kandi navuga ko ufite profile ihambaye urareba kuva yajya muri spotlight muri 2015 nta kipe yoroshye yakinnye mu bihugu bya Misiri, Nigeria na Cameroun yasamukiye muri ekipe yitwa Njala Kwana yo mu gihugu cya Cameroun akomereza muri Unisport Bafang n'undi mu gihugu cya Cameroun 2018 nibwo yageze muri ekipe ya Union Douala yo mu gihugu cya Cameroun ekipe ikomeye hariya 2019 ni nejo muri delegat ya Covid yakina ekipe ya Koto Sport Galois ekipe yo muri Cameroun n'ekipe ikina Champions League na Confederations Cup mu buryo buhoraho yahise agurwa n'ikipe yo mu gihugu cya Misiri muri 2022 ekipe ya CR Al Hoceima yo mu gihugu cya Misiri nibwo rero yahavuye ajya muri ekipe ya Kano Pillars yo mu gihugu cya Nigeria murayizi ikipe n'izina rizwi et puis aza kwerekeza muri ekipe noneho ya Rivers United ekipe n'ubundi yarasanzwe akinira arimo arasezera uyu munsi aje kwerekeza mu gihugu cy'u Rwanda. Umukinnyi wa nyuma ni usa n'abaho abantu bashidikanyijeho tugiye kuvuga urugangura gahita manuka rugangura yahisasaba umwanya wo gukora murabibona yuko uze cyane bari kubona kuri telefone afite ibintu bise biza byiyongera ku byo yari afite asaba yuko avanye muri KGB yiwe ariko tubanza hanyuma bakaza gukurikiraho ni nde Lorenzo umukinnyi wa gatatu uzakina nimero 6 umukinnyi wa gatatu uzakina nimero 6 yitwa Tadeo Luanga abantu benshi bamenye cyane akinira ekipe yahariye mu gihugu cya Uganda ekipe ya Vipers bakunda kwita The Venoms cyangwa se nyine umara bw'inzoka uyu mugabo yavuye hariya ajya muri Simba Sports Club akine Simba Sports Club uyu mugabo kandi noneho kubu ngubu ekipe yarukagamo n'ekipe ya AS Arthasorari yo mu gihugu cya Djibouti ekipe yagiye ihuza abakinnyi basa n'abakuze ariko afite amazina mu myaka yashize arimo Alexandre Song irimo iragendere kuramwe n'abamwe mu bo rero irimo irarekura harimo Tadeo Luanga mu myaka 29 y'amavuko afite kapsi 17 muri ekipe nasionale ya Uganda ku myaka 28 cyangwa 29 wavuga yuko wenda atari nyinshi kuko nubwo Uganda ari igihugu giye gukiza umupira ariko ntibikabije cyane gusa nifashishije umunyamakuru witwa Saddam Mihigo abenshi bazi bakunda kwita mukude numwe mu bantu nziko baguye ikintu cyo muri Tanzania cyizewe neza
buryo umuntu naba uzikwa ntakantu yakurusha ni byiza kumukotinga ya guhaye ikintu yambwiye ati Tadeo impamvu ikipe ya Simba batumvikanye neza igahita muri kurasezo ya mbere akinye abanzamo ya kabiri bara arya benshi icyo kintu giye kuvuga kije gukora confusion abantu batangiye kuzamura bavuga kwa tse ni baravuye muri Simba sanka bamure kuye ku bwende bwabo akava muri equipe ya Arsenal kuri ubu ngubu isa nk'iri imure kuye ku bwende bwayo akaba atari first pick muri equipe national muri imyaka ibiri ishize ese ntabwo yaba ari flop yararangiye icyo kintu giye kuvuga cyangwa gukora urwo rujijo yes icya mbere bavuga ko Simba uburyo yifuzaga gukina yashakaga kugira umurekiperateri umwe donc nimero gatandatu ari gukina ibyo bita solo nango gukina ari wenyine urekipera none abandi babiri bagakinira imbere ye nuko ari nimero 8 na nimero 10 bagakina bajya gusatira hagasigara umukinyi umwe urinze defense abantu babyumva arije abakaseri babari babiri hari n'igihe abari umwe ahubwo abataka muryo burofasifa ari babiri icyabaye rero ngo nuka ngo bo bashakaga muri equipe sasa Sadamu Migo yambwiye ko ikibazo cya Tadeo Luanga na ni ibintu bibiri equipe itamukundi wumva ko ari ku mwaka wa mbere bari baramukunze ku buryo barakampenje ari yaramwise Tadeo Luanga engineer ha yamufataga nyine nk'umuntu kabisa uwa wubatse media engineer nyine so afite ukuntu akunda kugira ukuna cyane n'abasano yigira imbere gato bigatuma tumwanya none aya tumwanya ko agiriye utanaza gukina ajya imbere yajya kugaruka kureka ipera agasa n'uri guturuka inyuma mukiri nyajya kwa kumupira agakora amakosa menshi donc akora amakosa menshi akabona amakarto menshi icyo Simba yabonaga kidahuje n'imikinire ya kaseri uri tiribira n'umukaseri ukora amakosa menshi icya kabiri avuga ko numukinyi mwiza ariko wakinye na nundi bakaba n'inka bari kiperateri bari donc bagakina bateganye umwe yazamuka undaga sigara niba Tadeo azamutse mugenzi wagasiga na mugenzi azamutse Tadeo wagasiga donc kumwishingano zo kureka ipera rumwe byamugora ariko iyo babikoze ari babiri nkuko muri equipe nationale ya Uganda yahamagawe akenshi yakinaga bamukinishanyaga n'uwo bita Harid Aucho wo muri Young African zira musore kinisha imoso bagafatanya ari babiri kandi bikagenda neza so rero APR biri no mu mpamvu dusa tujya kuri rugangura zituma idashaka kurekura umugisha bone Casemiro kandi irimo kugura n'undi mukaseri wa gatatu iraza kwifata bafite ari batatu yes bashimira imana Ismail Pichu twari twavuze kuki kuri Pichu twari twavuze kuki kuri kaseri batatu kwari bavuze ko ari agoma kwinjira muri telefone twavuze ko Pichu bimeze bite mwavuze twaravuze ngo hari umukinnyi umwe w'umunyamahanga mu bakinaga mu Rwanda byavuze kuri radio abantu hari umukinnyi umwe w'umunyamahanga ukina mu Rwanda uzagurwa muri APR ugomba kugurwa muri APR uwo mukinnyi w'umunyamahanga namubajije umuntu witwa Pichu nayo yayisunzamo kuko nari navuganye na Axel Boraho abantu barabizi ko ni uhagarariye Casemiro Axel wararambwa ati nibyo hari ama offre ya Casemiro ndavuga ambo niba Casemiro agiye gusohoka rero birashoboka ko APR yahita imusimbuza Pichu nibizaguma n'umukinnyi umwe w'umunyamahanga uyu muntu rero yarambwiye ati se umukinnyi mwiza mu byibuka amagambo ye narayavuze se umukinnyi ukomeye ati se ari ikipe itamushaka ndavuga nti zamushaka ati rero ibanga rya APR naho riri nawe heraho nuko nguko byari bimeze byose nuko rwose kwa ati se ari ikipe itamushaka ndavuga nti zamushaka ati rero ibanga rya APR naho riri nawe heraho nuko nguko byari bimeze byose nuko rwose twavuze nani minsi ibiri ishize tubivuze ubwo rero birashoboka ko na Pichu yakwinjira mu gihe biraho rero njyewe imihoho yanjye nyihaye rugangura twizere ko ibintu biri ku murongo tumusubije umwana abantu mwavugana